seja kagukora ibyonje nifuza kamenoresha icyo amamagariye Yesu nashimwe bene data dusangiye urugendo rujya mu ijuru nkuko rero tumaze iminsi tubirebera hamwe ku bijyanye n'umubatizo w'umwuka wera ndetse n'ibijyanye n'impano z'umwuka wera tuzafata umwanya uhagije nitumara kubatizwa mu mwuka wera kuko nicyo cy'ingenzi hari ibibazo byinshi abantu bagiye babaza rero hari ababaza ibibazo bati ngenda arota ati ubwo ukurota kandi zose zigasohora ese ubwo ni ikihe cyiciro cy'impano mfite hari uvuga ati ndahishurirwa n'abandi kamandiko ibibazo nyine bijyanye n'impano z'umwuka ni byinshi ariko mbere yuko dusoma ijambo ry'uyu munsi reka nkwibutse ibi bikurikira hariho ibyiciro by'impano bitandukanye hari impano bita karemano tuzazirebera hamwe twitonze n'impano n'abadasenga bagira zikora naguha urugero farawo yajyaga yararose arota abona inka zirindwi ziranutse abona amasaka amahundo arindwi ananutse amirwa n'amahundo atsibaze kandi inzuzi zirasohora kandi farawo ntiyasengaga abami bo muri Babuloni Nebukadinezari bagiye barota ibintu bigasohora ibi ni ibintu bisanzwe rero kandi bamaze uti kuki bibaho kuki abo bantu barota ibintu bigasohora karatari abantu b'Imana nibuke ko abantu bose bavuye ku Mana hari utuntu tuba twaragiye dusigara mu muntu kuko umuntu isoko ye iva ku Mana ntabwo cyaba gitangaza rero n'umupagana rwose bigasohora ndetse bamwe babikoresha n'ubupfumu hari izindi impano rero zindi Imana yatangaga zijya gusa nizo dufite uyu munsi mbere yuko na Yesu tumumenya usasanga isomo rya kera muri Ancien Testament ku basoma Bibiliya hari impano nk'izo dufite icyo gihe umwuka wera yajyagaza ku bantu aho ugasanga Imana atanga izo mpano impano twita impano z'Imana impano za data hakaba izindi impano Yesu yatanze ataratanga umwuka wera mu buryo bweruye nazo zirahari impano Yesu yatanze mbere yuko ajya mu ijuru hakaba n'impano z'umwuka umwuka wera nazo zijyanwa zizanwa n'umwuka wera wabatije umuntu akanamwuzura ibyo byose rero bituma impano ziba nyinshi kandi nkibutse ko ikibazo cy'impano mu ijuru hazaba urubanza rw'impano kuko benshi bazavuga umwami twarahanuraga kwakoraga ibitangaza abagwire ngo simbazi sinigeze kuwamenya bivuga yuko kuba umuntu afite impano y'Imana ntabwo ari ikimenyetso cy'uko Imana imwemera Imana ushobora kugira impano Imana ikoresha wowe ariko mu ijuru ntuzaryinjiremo kuko utejejwe ntagazabona Imana azabona ijuru ijambo rimwe ngira ngo dusome ngira ngo some mu rwandiko rwa mbere yandikiye abakorinto Pawulo bishe 12 umurongo waho wa kane yaravuze ngo icyakora hariho impano z'uburyo bwinshi ariko umwuka ni umwe kandi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana ariko umwuka ni umwe hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora ariko Imana ikorera muri byose muri bose ni imwe ukarindwa akavuga ngo umuntu wese agahaga ikimerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe akamvuye kuraka umuntu wese agahabwa ikimerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe ni igiki twarimo tureba impano z'umwuka tureba hari impano karimano hari impano Imana data yatanze hari impano umwana w'Imana yatanze hari impano z'umwuka wera ariko baravuze ngo buri wese agahabwa ikimerekanaho umwuka kugira ngo abantu bafashwe no kuvuga ngo uri muntu wese agahabwa ikimerekanaho umwuka no kuvuga ko nta muntu n'umutagira impano rero ahubwo no kumenya izo mpano zikomoka he ni impano karemano ni impano Imana yatanze ni impano za Yesu ni impano z'umwuka wera ariko nakwibutsa yuko impano umuntu afite ashobora kwikoreshereza Imana cyangwa Satani kubera ko mubona ko na abo twita abanyabyaha bagira impano ukabona bagira impano zidasanzwe zituma babaho cyangwa se bagafasha n'abantu
niyo mpamvu rero impano ari nyinshi zitabarika kwa twavuze 9 ariko impano zirenze 9 ahubwo Pawulo yagerageje kuzishyira mu byiciro bitatu impano zerekana ko Imana ireba impano zerekana ko Imana yo Imana ivuga ni impano zerekana ko Imana ikora Imana zerekana amaboko y'Imana gukomera kw'Imana hakaba impano zerekana ko Imana ifite amaso ireba n'impano zerekana ko Imana ivuga urebye ni nkazo yagiranije byiciro bitatu iyo ufite rero isho kubira imwe muri zo ngizo yerekana ko Imana igira amaso yerekana ko Imana igivuga yerekana yuko Imana igikora reka ikingenzi no kuzajya mu ijuru kuri bazakubaza impano bazakubaza kwezwa Imana ivuga umugisha.